Kuva mu ntangiriro z'iki cyumweru nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame yagiriye uruzinduko mu gihugu cya Congo Brazzaville n'uruzinduko yasoje kuri uyu munsi dore ko rwari uruzinduko rw'iminsi itatu tugiye kurebera hamwe rero zimwe mu nyungu zivuye muri uru ruzinduko ndetse n'amakuru yo kwishimira nk'abanyarwanda muri rusange kuko u Rwanda rwemerewe ubutaka bunini hariya muri Congo Brazzaville n'ubutaka bwegereye inyanja nk'uko aya makuru tugiye gukomeza tuyagarukaho ni hegitari 12,000 byose iki gihugu cyahaye u Rwanda muhaye ikaze muri aya makuru tugiye gukomeza tukugezeho 5/5 gusa nkwibutsa ko ku rubuga rwacu rwa Twitter ni Rwanda update link ni raho hasi muri description wayikandaho ukajya ku rubuga rwa Twitter ubundi ugahita wibuka no kudukurikira n'amakuru menshi dukomeje kugenda tukugezaho umunota ku wundi waracikanywe reba hasi handitse subscribe hano kuri YouTube naho ujye ukomeza kubana natwe mu makuru tugenda tukugezaho umunota ku wundi reka tudatinze noneho twerekeze muri Congo Brazzaville turebere hamwe ibijyanye n'ubutaka u Rwanda rwemerewe mu masezerano yasinywe ku munsi w'ejo bikaba rero byaraje kwemezwa ko iki gihugu gihaye u Rwanda ubutaka na makuru atarigeze ajya hanze ariko twe tukaba tugiye gukomeza tujya kugezaho nk'ibisanzwe reka tudatinze rero tugaruke kuri aya makuru ariko nanone nkurarikira gukomeza kubana natwe kuko mu kanya turaza kuba twerekeje mu gihugu cya Jamaica aho nyakubahwa Perezida Paul Kagame ategerejwe tukubwira uko byifashe n'ubundi n'uruzinduko rw'iminsi itatu agiye kuhagirira Repubulika ya Congo yo igiye guha u Rwanda ubutaka bungana na hegitari 12,000 zishobora kubyazwa umusaruro mu buhinzi nk'umusaruro w'uruzinduko Perezida Paul Kagame yagiriye i Brazzaville Perezida Kagame na mugenzi we Denis Asungwe sokuru uyu wa kabiri bayoboye isinywa ry'amasezerano hagati y'ibihugu byombi mu nzego zirimo ubukungu, ubucuruzi, ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, imishinga mito n'iciriritse, umuco n'ubuhinzi. N'uruzinduko rwatangiye kuri uyu wa mbere rusozwa kuri uyu wa gatatu. Erifi yo yatangaje ko muri ayo masezerano harimo najyanye no gutiza u Rwanda by'igihe kirekire ubutaka bushobora guhingwa mu buryo bugambiriye amasoko. Yatangaje ko amakuru ava mu bantu ba hafi b'aya masezerano avuga ko Congo izatiza u Rwanda by'igihe kirekire hegitari 12,000 z'ubutaka bushobora kubyazwa umusaruro nibura mu turere dutatu two mu majyepfo y'igihugu gusa ngo ntabwo igihe u Rwanda ruzamarana ubwo butaka cyatangajwe biravugwa ko kandi Congo ifite nibura hegitari zigera kuri 10,12,000 z'ubutaka bushobora guhingwa hanyuma ngo nibura 5% bukoreshwa mu buhinzi butanga ibyo abaturage bahita barya abaperezida bombi basabye ubuyobozi bwabo gushyira imbaraga mu kubyaza umusaruro amasezerano yashyizweho umukono ku munsi w'ejo amasezerano umunani yasinywe harimo 5 ku ruhande rw'u Rwanda yasinywe na ministri Dr. Vincent Biruta abiri asinywa na Jackie Kayonga uyobora Crystal Ventures Limited naho andi asinywa na Yvonne Mubirigi uyu akaba ahagarariye Massifield Venture Congo Brazzaville hemejwe ko hashyirwaho komite ihuriweho ishinzwe gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano kugira ngo atange umusaruro yitezweho ibihugu byombi baze mwibutse ko bisanzwe bifitanye umubano n'ubufatanye mu bya diplomasi na politiki kuko nko muri Kanama 2016 u Rwanda rwafunguye ambasade muri Congo ari nayo ikurikirana ikanareberera inyungu z'u Rwanda mu muryango wa Afrika yo hagati ni mu mwaka w'2011 u Rwanda na Congo Brazzaville byagiranye amasezerano y'ubuhahirane n'ubufatanye mu bijyanye n'ingendo zo mu kirere guteza imbere ubukerarugendo ingufu umutekano ubutabera ibidukikije n'uburobyi ni mu gihe kompanyi y'indege y'u Rwanda ariyo Rwandeya yo isanzwe ikorera ingendo hagati ya Kigali na Brazzaville guhera mu mwaka 2011 kuri ubu
Rwanda ya irakorera ingendo i Brazzaville gatatu mu cyumweru ni mu gushyingo umwaka ushize w'2021 ibihugu byombi byagiranye amasezerano y'ubutwererane mu bya gisirikare ubufatanye mu kuzamura imyigire n'imyigishirize muri za kaminuza ubutaka n'ubufatanye mu iterambere rirambye aya masezerano kandi agera ku kubungabunga ibidukikije guteza imbere ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi no gukomeza kwagura ubufatanye no guteza imbere ingendo zo mu kirere kayunguko rero ngira ngo muri yumvira ko musaruro w'iruzinduko rwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda hari muri Congo Brazzaville urigaragaza ubu ni ubutaka abanyarwanda amakampani yo mu Rwanda agiye kubyazamo umusaruro uwo musaruro kandi n'ubundi uzagira inyungu ku Rwanda n'abanyarwanda bose muri rusange mu kanya gato turaza kuba turi i Jamaica tukugezaho ibijyanye n'uruzinduko n'ubundi rwanya kubaho wa Perezida wa Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame aho rero bamwe mu bayobozi bakiriya gihugu barahiriye guhanya kubaho wa Perezida Paul Kagame umudari w'ishimwe ngo kubera iterambere n'ibyiza yagejeje ku banyarwanda mu gihe gito u Rwanda ruvuye mu icuraburindi ibyo byose turakomeza kubibagezaho mu kanya gato ntimujye kure gusa ntongere kukwibutsa kudukurikira ku rubuga rwa Twitter mu makuru atandukanye dukomeje kugenda tukugezaho umunota ku wundi. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame kuri wa gatatu nibwo asoza urugendo rw'iminsi itatu yagiriraga muri Congo Brazzaville ni urugendo rwari rugamije gutsura umubano n'ubutwererane hagati y'ibihugu byombi muri urwo rugendo ibihugu byombi byashize umukono ku masezerano anyuranye mu nzego z'ubukungu ishoramari ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro umuco n'ibindi umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yanagejeje ijambo ku nteko ishinga amategeko y'icyo gihugu aho yagaragaje ko Afrika izaza murwa n'ubufatanye bw'ibihugu biyigize aho muri Congo Brazzaville hari abanyarwanda barenga 10,000 bahahungiye abavuganye n'ijwi rya Amerika bavuga ko bari basabwe na leta ya Congo kujya kwakira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda barimo Aloise Bayingana wavuganye na mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana urugendo twarumenyeshejwe n'inzego z'umutekano hanyuma badusaba ku niba twaza kumwakira bo icyo twababwiye nuko dushobora kwakira umuntu twahunze ese umuntu wahunze umuntu wamwakira gute wamubyinira cyangwa se wamukomera amashyi ibyo rero twarabihakanishije ubu rero bamaze kubyumva gutyo basanze koko niba tutamwemera ngo tugomba kujya mu mirimo yacu dusanzwe dukora hanyuma ntitubigere aho ari kwakirirwa ariko se nubwo bwose mwababwiye bakabyakira gutyo mwumva mwebwe nk'abanyarwanda kwakira perezida w'u Rwanda mwamufite n'ikibazo mukakimubwira nta shingiro bifite ijambere cyo biterwa n'icyamuzanye ndumva yaje aje gusura mugenzi we bafite nuza rezentere intereta bibagenza ariko ntabwo yaje avuga ngo akeneye guhura n'impunzi yaza avuga ko akeneye guhura n'impunzi ubwo abategetsi abayobozi b'igihugu bagomba kubitubwira noneho tukagira icyo tubivugaho mwebwe nk'impunzi zirahungaho muri Congo Brazzaville hari igihe leta yigeze kusa naho ibashushubikanya ibabwira yuko igihe kigeze kugira ngo murebe ahandi mwajya cyangwa se musubire mu Rwanda magingwa ya ubu tuvugane ikibazo kigeze he kimeze gite bo magingwa ya nyuma yaho stati y'impunzi irangiriye muri 2017 kugeza ubu urabona imyaka ingahe iri hafi gushira turi hano muri iki gihugu nta cyangombwa tugira bituma rero hari abantu bashobora gutembera abantu bashobora kugenda mu gushakisha imibereho rimwe na rimwe bahura n'ibibazo nubwo umuntu atabyita ko bikaze cyane ariko ibyo bita de cas isolé rimwe na rimwe bamwe bahura n'ibibazo ubwo rero libre circulation usanga itameze neza ikindi ntabwo ari ibyo gusa hari n'ibindi bibazo muzihura nabyo nk'aba wenda n'uwagira nk'udufaranga na duke agira ati ngiye natubitse ahantu ntabwo ashobora kubikora kubera yuko nta karita agira ntabwo umuntu ashobora kohereza udufaranga ngo ushobore kudufata
kuyari nta kari tugira kugira ngo igwesha kudubata ubwo bisaba kujya gutumundi ndongo ari nje na kari te simu na kari te simu nojo akuyigura kubera ko nta kari te ugira ubwo rero amvete murumva ko turi mu gihirahiro tumeze nkaho turi abantu batagira nationalite bakunze kwitaliza patrite harabandi bari aho ngaho mwabyaye abo bana mu byara bameze bate bajya mu mashuri bariga niba biga biga mu ruhe rurimi abana twara ababyaye tufite abana benshi twagerageje kwegera leta kugira ngo turebe niba abo bana bahabwa za carte d'identité moyo makarite d'identité rero byaragoranye uko ibareko bavugaga yuko ni baramuka bayabahaye ababyeyi babo batazataha ariko nyuma nuko ministre w'ubutegetsi bw'igihugu yaje kubyemera yemera ko abana bacu bavukiye hano muri iki gihugu bagomba guhabwa amakarite d'identité nk'uko amategeko abemera ubu rero biri mu nzira ariko kugeza n'ubu ntabwo bari bayabona barayategereje ariko abenshi bamaze kugeza mu madosiye agiye maze kugera kuri 958 mu bakaba kiregereje ko azahabwa ikarite d'identité ibyangwa bwaza ibibaranga by'abana Aloise Bayingana uhagarariye impunzi z'abanyarwanda ziri muri Congo Brazzaville kimwe n'abakubuhungiro ndagushimye cyane kubwa aka kanya uhaye ijwi ry'Amerika namwe turabashimiye kuba mushobora kumenya uko duhumeka hano muri Congo